Kujya mu rugo ni nko kujya mu gihugu utari uzi, utari umenyereye, bigasaba nyine kuhiga. Ni iki, byarangoye pe, byarangoye, sinababeshya, byarangoye cyane. Dore mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane. Hello, hello, inshuti zacu, bakunzi bacu, turabasuhuje cyane. Ariko muri aka kanya tuje tuzanye inkuru itari nziza cyane ku bakunzi ba Ishimwe Vestina, umwe uririmbana na Dorcas, ngira ngo muramuzi cyane. Uyu Ishimwe Vestina rero, ku gicamunsi cy'uyu munsi nibwo yanditse amagambo akomeye cyane kuri Instagram yiwe, ari naho twakuye aya makuru. Yandika amagambo ateye agahinda, ashyiramo utuyemeje two kurira, ashyiramo amarangamutima yose, bigaragara ko nyine atamerewe neza, ari mu bihe bitameze neza. So rero aya magambo, nubwo yanditse mu Cyongereza, turagerageza kuyavugaho mu Kinyarwanda kugira ngo n'umuntu utabasha kuyasoma nawe agire icyo yumvaho. Yavuze ko uyu munsi rwose ari mu bihe bitamworoheye, avuga ko ubu buzima atari bwo yari yarifuje kuva na mbere hose. Ikindi kandi, yavuze ko rwose iyi situation arimo cyangwa se ibi bihe arimo ntabwo ari byo yari yarasabye, ni ibihe bibi ngo bitamworoheye kandi ntabwo ari byo yari yarifuje. So rero ikindi yabashije gukomozaho ni uko nyine yavuze ati: "Rwose nubwo ibi bintu bimbayeho, ariko kabisa n'Imana nayo hari igihe iba yabikoze kugira ngo itange isomo ku bantu bayo." Ikindi yabashije kuvugamo, nabashije gutoramo, ni uko yavuze ko nta mugabo n'umwe uzongera kuba yajya mu buzima bwiwe ngo abe yamubabariza ubuzima cyangwa se ngo abe yacokoza amarangamutima yiwe. Urumva ko rwose byamubabaje kuba ntabwo yishimiye kubabarizwa umutima cyangwa se ntabwo yishimiye nyine ibyamubayeho. Ya, kandi ikindi nyine tubasaba ni uko mwakomeza kumusengera cyane kuko ari mu bihe bitamumereye neza. Mukore subscribe, mukore share, mukore like kugira ngo ibiganiro byacu nyine mujye mubibona uko bwije n'uko bukeye. Mugire umunsi mwiza.